Nubwo mba mperukana nabo rega. Se kugira ngo ngaragare neza reka kiremo iyi buringi. Se sawa se ndabona ikirere kirasa neza uyu munsi nta gakote kira. Iyo umuntu yambaye poketi nibwo aba yabahaye. Reka noneho njye kumureba tu. Uyu munsi ikirere cyankundiye kiranasa neza. I'm feeling high. I'm feeling high. I'm feeling high. I'm feeling high. Ngikiriya ni cyiza we, cyarakuze gifite ibara ryiza we, cyameze ubwoya. Uwakimpa gifite n'andi mabara meza we, gifite ibara ryirabura nicyo cyiganje. Ibiki uri kuvuga ra? Ngo ntiwandungurutse. Reka navugaga icyo kinyabwoya kiri mu maguru yawe. Uzi ko nari nayobewe amagambo yose wari uri kumbwira aho yavaga. Dore ni iki ngiki navugaga. Yewe we, uzi ko cyari kundya. Kikurya se we kicyarya? Kiraryana nyine. Aka kantu kangana gutya se urabona kangana n'impiri byibuze. Ehe, iki cyari kundya nyamara kikananjyana no kwa muganga. Wivugishwa ngo narasaze. Njye nari nzi ko uri umusazi pe. Ntabwo nabyitagaho ibyo uri kuvuga. Ubundi ko nabonaga watwawe, bari batwawe n'iki? Kugera naho kigenda kikagucengera mu maguru ntukibone. Ibyo nari natwariwe nabyo zurabishinzwe. Cha, izo telefone bazanabagonga muri kuri telefone. Ese ubwo kuba uhugiye? Njye numvaga kuri kuvuga ibigambo nk'iby'abasazi. Reka rero nkubwire, sibyo? Nimba ari n'agasore kari karimo kakujijishiriza kuri iyo telefone. Umuntu uri kuri telefone ntuwumureba n'ubundi. Ngenda hageze, reka dukomeze gahunda. Sibyo? Njyewe ushatse kuvuga ngo nkundane? Dukomeze gahunda. Ibyo wari urimo nyine bisubikira aho ngaho. None se ibyo wari urimo maho muri telefone ni ibiki? Reka dukomeze gahunda. Nakubwiye se ngo urabishinzwe. Urabishinzwe. Reka dukomeze gahunda ariko. Gahunda yihe? Dusubukure ibintu wari urimo ucukumbura aho muri telefone. Muri telefone se urabishinzwe ibyo narindi? Ntabwo mbishinzwe, niyo mpamvu nanjye nashaka gukomeza kubyita. None se kuri kuvuga ngo udakomeza kubyitaho kandi ubishaka. Reka noneho tubyibagirwe, sibyo? Mbyibagirwa gute? Tubyibagirwe nkwibwire. Sibyo? Ntabwo nkukeneye kunyibwira. Uburanziza ikira. Ndakuziza ko utari mwiza. Ndakuziza ko utari mwiza. Mbega. Ese ko wakomeje kugaragura icyo kinyabwera agira ngo ukineho? Erega nari nakibonye mu maguru yawe. Mu maguru yanjye se haba ikinyabwoya? None se kuki wari ukicaye hejuru? Nari nyicaye hejuru se? Ntabwo nari nyicaye. Wari ukicaye hejuru. Cyari munsi ntabwo nari nyicaye hejuru. Aha wari wicaye ntabwo cyari kiri munsi y'amaguru yawe. Cyari kiri ku butaka nyine munsi. None se njye hari ibindi ndi kukubwira? Ariko kuki amatwi yawe ndimo ndavuga ikinyabwoya ukiyumvira ibindi? Hari ikindi navuze? Ni ikinyabwoya nyine. Ni iki ngiki navugaga. Ngaho nyine wakoze kukinyereka. Ariko ni cyiza we, gifite ibara ryirabura. Ariko wagira ngo uri n'umusazi si? N'andi meza we. Wagira ngo uri umusazi rwose si gusa. Salama. Ako sha. Hagarara gatoya. Bimeze bite? Kundeba urimo kugenda utera abantu imyaka. Akushisha umwakuba muri box. Ayo hano kandi ubwo ngubwo akase ubundi ahantu uba wicaye hameze gutya. Ubwo ngubwo wasanga ugura box yawe guhenze warangiza ukagenda ukayitsimba. Mva rero sha kirenga nubwo ndenze. Ibyo ngiye ntago nabikora rwose. Akare. Reka nkubwire. Buriya box ni umwambaro isigaye ihenda ite? Uzi ko kera hakiriho za mwana wume. Uzi ko baziguraga 500 none bikaba bigeze ku 1000. Bayita wanaume. Ntabwo ni wanaume. Banayita wanaume. Njye nayitaga mwana wume. Mwana wume. Ariko mwana ibyo bintu bicikaho rwose. Ariko yereka nkubaze. Nk'ubogisi yawe uyiguze ukayambara ukagira ikibazo igacika. Iyo imaze gucika ubigenza mpita njugunya. Ariko nako kanya uri umunyamurengwe. None se abatayeri bamaze urayifata ukayijyana kuyidodesha. Ushatse kuvuga ko njye najya kudodesha boxer rimwe se, rimwe kabiri gatatu cyangwa agakariso cyane rwose, ku buryo igenda y'amafaranga yawe ya noti yawe y'1500 ikayagaruza. Ibyo bintu ko numva atari byo mwa. Nibyo ugomba kubyigaho, ntugasesagure. Ntugasesagure. Mva rero yigishiriza umwana wanjye imico mibi. Umukecuru wawe ubundi umwa mugani muranashoboka. Ko numva kondisiyo zari zimwe zo muri analogue. Umwana wanjye agomba kugenda nk'umukirisitu. Ntago uzi ko tugeze muri generation ya 5, bya bindi bita 4G. Wapi? 5 generation. Oya. Ahubwo rata mwana. Komeza unyibwirira. Oya. Ugiye mu rugo turaza. Ntuzanzanira iminyururu mu rugo.